Intambara y'impinduramatwara ubundi ni kaminuza ubwayo. Abantu bo barwanya impinduramatwara ntabwo ari intambara z'abaswa, ari intambara z'abahanga, ni intambara z'ubwenge, kuko Leta ifite ibikoresho byinshi, ifite n'abasirikare benshi. Ntabwo wayirwana gusa ufunze mu mutwe, ugomba kuyirwana ufunguye ndetse ubona umwanya wo gutekereza. Ni kaminuza ubwayo. Niyo mpamvu barwanya cyangwa se n'abaturage barwanya iyo ntambara bagomba kuba bafite teori muri bo, kuko nta teori nta mpinduramatwara, nta muturage nta mpinduramatwara. Umuntu akabasha kwanariza ibyo ngibyo akaba abizi, akaba byumva, akanamenya n'uko zikorwa kugira ngo atarambirwe umwanzi akamuca intege. Niyo mpamvu nyine umuturage agomba kubona amakuru, cyane abayobora abandi nk'uko mbara bivuga, n'abamisiyoneri bagomba guhoraho bigisha. Ntibarambirwe kwigisha abaturage, ntibarambirwe kubabwira bakabaha amakuru bakwiye ngo bamenye ibyo ari byo. Ndabaha urugero, niba tuvuge umuyobozi w'inyeshyamba uyu munsi aguye muri ambusikada akicwa, ibyo ngibyo Leta zirabikoresha. Nka Leta ya Kigali irabyegisipuruwata ikavuga iti noneho ubwo runaka yapfuye ari we inyeshyamba. Yes, nibyo. N'abaturage ntibamenye ibyo ari byo, bityo bagacika intege. Ariko ubundi norumaruma mu ntambara za kinyeshyamba ni ibintu bisanzwe, ko komanda w'ingabo ashobora gupfa mbere y'abasirikare be. Ni niko bimeze, kandi nababwiye impamvu ko iyo na ni disavantage nyine. Intambara ntuzaba ingabo za kinyeshyamba zigira, kuko zirwanira mu matsinda mato. Birashoboka ko nyine mushobora kugwa muri ambusikade umuyobozi agahita yicwa ku kanya, ariko ntibabivuze ko urugamba ruhagaze. Kuko uko intambara zagerera zubatse, nuko umwe apfunda agakomeza urugamba. Igikuru nuko abaturage baba bacyumva ibyo, baba bagifite umurava wo gushyigikira izo ntambara z'impinduramatwara. Igikuru nuko abaturage baba bacyumva bagifite iyo mpamvu nyine yo kwibohora, yo kwikura mu bucakara Leta yabashizemo. Bishobora kuba mu Rwanda cyangwa se bikaba n'ahandi, ariko gupfa cyangwa se izo mbogamizi zo zirahari. So rero buriya kimwe muri faze eshatu z'ingenzi z'impinduramatwara, z'intambara z'impinduramatwara, faze ya mbere inakomeye cyane muri zose ni organization, kubasha kwiyorganiza. Organization nyine ivuze uko kwigisha nyine aba missionaires bakagenda bakigisha abaturage, bagasobanukirwa ko bafitemo imbaraga. Kuko kugira ngo ubundi intambara nk'izi turwana zishobore kubaho, natwe dushobore kubaho, nuko haba hari ikibazo umwazi nyine cyangwa se abategetsi, nuko badukandamije bakatugeza ku rwego tugomba kwirwanaho. Iyo mpamvu irahari, abaturage ntabwo tujya kubabwira ngo burya ngo mufite impamvu yo kurwana, nabo barabibona. Burya igikumira abaturage nuko umwanzi barayumvishije ko ari abanyantege nke badashobora kwikura mu rugo bucakara barimo. Noneho nabo kubera kwicwa igihe kirekire, gukandamizwa igihe kirekire, gukubitwa igihe kirekire, gufungirwa igihe kirekire, noneho nabo bakageraho bakumva ko nyine ari aho bagomba kuba. Niyo mpamvu nyine Leta yica abantu. Niyo mpamvu ujya kubona ukabona umuntu baramutwaye nka kizitarapfuye. Ejo bundi twari turimo tuzirikana uriya muvandimwe w'umunyamakuru ntuza nyine ntwari. Nuko nyine n'abandi bakagenda, uyu munsi turabona ngo missing people, abantu bagiye bamissinga babura, nta handi bigenda. Nuko nyine nuko guca intege sosiyete nyine. Kagame n'ingabo ze bagenda bica uwo babonye, cyangwa se bagenda bashimuta abantu bacu kugira ngo dushike intege. Ariko nyine icyo bagambiriye, icyo umurwanyi rero akora, icyo abarwanyi b'impinduramatwara rero bakora, cyangwa se bamaze kugira ku gatima cy'impinduramatwara bakora, ni ukugenda tukabyutsa. Ni ukubyutsa izo mbaraga ziba ziri mu muturage. Nta kindi arega dukora twebwe, kuko Leta ubwayo nidukorera mobilizasiyo, kuko Leta niyirema impamvu y'uko twebwe tubaho. Twebwe ntabwo ari ibintu byiza byo gukora, nta nubwo ari ibintu bye. Ntabwo ari nubwo ari ibintu bya vitasiyo furaha, ntabwo ari furaha cyangwa se ngo bibe ari arambiyanse. No, ahubwo ni uko nyine tuba twarisanze muri iyo situwasiyo. Umwanzi rero duhanganye akenshi niwe utuma iyo mpamvu ibaho. Ntabwo umuturage uba ukeneye kugira ngo umubwire ko afite impamvu, arabizi. Abaturage bacu bazi ko bako babifuza icyabahora, kigatuma babyara bagaheka, kigatuma bahinga ibyo bashobora guhinga. So icyo baba babura gusa ni ukubabwira ko bafite imbaraga noneho zo kubikora. Bashobora noneho guhindura sisiteme ibakora gutyo, bagashyiraho sisiteme ibabereye, kandi noneho bagashobora no kwiyobora. Aho niho baruzingiye kubwira umuturage ko ashobora kwiyobora. Ya, kuko urumva niyo umuntu yarabonye umuturanyi we papa w'abana baramujyanye, cyangwa se mama w'abana baramujyanye, noneho wenda bajyana n'imfura yabo, abo bose babaye disappeared, baburiwe irengero.
akabona niba bari abahinzi akarimo bahingaga leta yaragatwaye cyangwa se ariko batatwaye ntikakigira gihinga mbese ibintu byose byarasenyutse abana bari mu ishuri bavuyemo so nta kindi nyine umuturage abacitsi ahita acigiriye akavuga ati no reka twemere batangishira abana nawe uyu wagerageje kubarwanya ntiyabishoboye reka nemere ubwo nuko byagenze ubwo nyine ngo zibyinire ngo niba ari ngo zitambirwe uko zibyinwe niba ari zibyinwe uko zitambirwa ibintu nk'ibyo mbese bakayoboka abaturage bakayoboka so ni uko nyine ibyo rero ibyo niko ndetse bigambiriye kubigenza ni nako Kigali yashoboye kubigenza nyine kubwira abanyarwanda ko badashobora kubivana mu bucakara ahubwo n'uwihaye ngo agize ubwenge muri bo akarwanira kuba inkotanyi no gukandamiza abandi banyarwanda basigaye so icyo dukeneye ni ukubwira abanyarwanda ko hari alternative hari ubundi buryo bashobora gukoramo so kimwe rero mu bintu bituma abanyarwanda barambirwa cyangwa se n'abantu bose bari mu kaga nk'aka turimo nuko nyine baba batazi uko ibintu bigenda ubundi kimwe mu bintu biba bikomeye ngira ngo murabizi n'ubujiji cyangwa se kuta amakuru make buriya amakuru make atuma nyine abaturage barambirwa bakaba bashobora gupfa cyangwa se barambirwa bagapfa ndavuga gupfa psychologically ndetse na physically kumaze kumeza kubica iyo barambiwe iyo badafite amakuru bararambirwa gutegereza noneho haza n'ibintu runaka ntibamenye ko ari ibintu bisanzwe ahubwo bakumva ko byacitse noneho kubera ko n'umwanza babadudira mu makuru yo kuba demoraliza bagacika intege bakamuyoboka so nuko nguko biba bimeze so ariko mu by'ukuri nta kintu kidasanzwe kiba kirimo niko bigomba kugenda iburyo intambara z'impinduramatwara zigira faze eshatu z'ingenzi kuko nababwiye icya mbere ni organization kwiyoruganiza kwishyira hamwe abantu benshi bumva izi akamaro k'ibi ngibi ariko ubundi bivugwa ko nyine y'inyeshyamba cyangwa se abaturage bageze ku rwego rwo gushobora kwiyoruganiza ubundi nta leta iba igishoboye kubatsinda intambara bamaze kuyitsinda mujye mwibuka Kagame avuga ngo ntashyo ry'imbwa ribaho ngo kandi ngo buriya ngo abahutu ntibashobora kwishyira hamwe niwe yakoresheje ngo ngewe nzava ku butegetsi niwe yitabye imbwa ngo ngewe ngo izo mbwa ntizishobora kwishyira hamwe nzaba navuye ku butegetsi kubera ko arabizi azi ko igihe cyose abaturage bashoboye kwishyira hamwe bagashobora gushyira imbaraga zabo hamwe abizi ko atasurvivinga niyo byaba kuvuga gukoresha imbaraga ntabyo yashobora ntabwo ashobora gutsinda abaturage ibyo Kagame rero arabizi niyo mpamvu nyine agambirira kuducamo ibice nuko nyine agatuma bamwe barwanya abandi ako rero mujye mukamenya organization ivuze iki organization ivuze ko buri muntu wese ahari amenya aho mugenzi wari cyangwa se abashobora guhuzwa mu magurupe bagomba kuba bihuje buri wese bakabagira aho abagurupe niyo batangira ibitekerezo niyo batangira imisanzu yabo itandukanye kuko mbivuze yaba ibitekerezo yaba iy'amafaranga cyangwa se yaba iy'abarwanyi yaba iya information amakuru naho ngaho nyine bigenda niko bigenda naho ngaho rero naho bamenya naho nyine muri organization yirangiye ubwo ni ukuvuga ngo abarwanyi bashobora kurwana nk'uko nababwiye abarwanyi cyangwa se abantu bafata intwaro ugakabona ni gerira bandi ifite intwaro imeze nk'ifi abaturage bakaba amazi so ubwo rero urumva nyine amazi atari organize ngo abe sinere cyangwa se abe kind cyangwa se ngo abe ari suitable cyangwa se abe ari meza cyangwa se abafite oxygene cyangwa se abafite bya bindi byose cyangwa se abafite bya bindi byose bishobora gutunga ifi rya ifi kugira ngo we muri y'amazi nuko amazi aba navuga ko amazi abaro organize ashobora gutunga ya fi otherwise ifi ntiyambaramo n'iminota ibiri ntabwo byakunda kandi ntiyanasurvivinga iri ku musozi ifi amazi atari suitable nongere mbisubiremo adafite ibyo kurya bigaburira ifi adafite iyo oxygene cyangwa se umwuka mwiza ifi ikeneye cyangwa se adafite temperature ifi ikeneye ndavuga ashobora kuba ashyushye cyane cyangwa se akonje cyane ntabwo ifi ishobora kubamo kandi ifi nandi ubundi ishobora gusurvivinga hakurya y'amazi sinzi ako kantu niba mukumvise ifi ntabwo ishobora kubaho nta mazi amazi agomba kuba ari suitable bihagije kugira ngo abashe gufasha yafi kuba mu mazi
iyo oxygene cyangwa se n'ibyo kurya bihagije ndetse n'iyo temperature iri mu mazi. Kandi ifi ntishobora kubaho itari muri ayo mazi. Nubwo byanyira gusa nta bundi buryo bwo kubaho ngo irapfa. Na n'inyeshyamba rero na revolution niko bimeze, nta murwanyi ushobora kubaho udafite umuturage. So aha rero ikintu cya organization ni ikintu cya mbere ugomba kumenya, ni naho buri wese agomba, ni nayo mpamvu buri wese agomba kumva inshingano ze muri uru rugamba. Kuko iyo utumvishe inshingano nyine mwitana ba mwana, cyangwa se ugahora utegereza ibintu bitazaba, ugahora utegereje ibintu bidashoboka, ukibwira ibintu bidashoboka. Kuko ngiye guha nk'urugero, wenda ndahera ku nyeshyamba zihari, ni tuvuge nka FDL nizo nyeshyamba zihari. FDL buriya nta kintu ishobora gukora mu Rwanda mu gihe Abanyarwanda baba batabirimo, nta na kimwe. Kubera ko barana abantu bari kantarange bari mu mashyamba ya kure, kandi ku nyeshyamba zibaho nta operasiyo n'imwe bashobora gukora, ntabwo bashobora gukora operasiyo mu Ruhengeri cyangwa Gisenyi cyangwa se Kigali, twebwe abaturage bahatuye tutiteguye gukorabora. Ntabwo bashobora kuza ngo batubohore tutiteguye gukorabora. Za FRN ni uko, cyangwa se n'abandi barwanyi bashobora kuvuka ni uko nguko, n'uwari mu mutwe w'abarwanyi aka kanya nta kintu ashobora gukora abaturage ngo baba batabishyizemo imbaraga. Aha rero niho bisaba kugira ngo twebwe nk'abaturage twumve uruhare rwacu mu kwibohora. Uruhare rwacu mu kwibohora niyo ngenzi. Uruhare rwanjye mu kwibohora ni uruhe? Aho niho ruzingiye, ntutekereze ngo ni ahandi. Naho rero iyo umuntu atumvishe uruhare rwe nyine aguma ategereje akavuga ati ah no, ahubwo akicira ku mwanya wa kritike avuga ati no, none se bariya baragiye bariberiya, nta na operasiyo bakora, ntaki, nta bintu. Operasiyo isaba ibintu byinshi, operasiyo isaba rase inyuma, isaba abakuru rimwe na rimwe. Ntabwo umuntu yava ikantarange rero ngo aze ngo yibonere amakuru, babisaba ngo nawe wemere gukorabora. Niba abantu bakugeze bakakubaza bati bimeze bite, ukabimenya nawe ukamenya gutanga amakuru, ukamenya gufasha. Niba umuntu akubwiye ati mbikira aka kazigo, ukamenya kukabika. Nundi akubwiye ati nshumbikira, ukamenya kumucumbikira. N'umuntu akubaje ati magigiri z'umwanzi ziri hehe, ukamenya kubikora, ukamenya kubikora, ukamenya kubamenya. N'umuntu akubwiye ati wowe uzankorera iki, ukamenya kugikora. Ni uko nyine intambara z'impinduramatwara zigenda. Nta muntu runaka wabishobora, nta gatsiko k'abantu kaba kabishobora. Nuko twese abaturage twumva neza, twishyira hamwe, buri wese akitegura gutanga uwe musanzu mu gihe byaba bibaye ngombwa. Niba bivuze ko ugomba guteka ibyo kurya, abantu baza kubifata izi saha, ukaba wabitetse kuba byahiye za saha, ukabitereka ku muryango bakaza bakabitwara. Nuko intambara zikorwa, kuko ntabwo umurwanyi w'impinduramatwara ashobora guteka. Nateka ingabo za leta ziramubona. Kuko ni umuntu uhora kuri mobayiro. Ubu ni umuntu w'umurwanyi, ni umuntu uhora kuri mobayiro, ahora agenda nta hantu ahagarara. Kubera ko agize ahantu ahagarara kamara kabiri, ingabo za leta zamenya ko ahari zikamwanserekera. Abarwanyi b'inyeshyamba aba ari bake, bisaba ngo bahore bagenda, kandi bisaba ngo babe bafite amakuru ahagije buri gihe cyose baba bazi aho ingabo za leta ziri. Buri gihe cyose bazi aho ingabo za leta ziri, ariko ingabo za leta zitazi aho bari. Aho rero umuturage abigiramo urari cyane rwo gutanga amakuru, ndetse no kutavuga ibyo yabonye. Niba yabonye abarwanyi banyuze hano ntabivuge, cyangwa se niba anavuze wenda niba anazi ko bazi neza ko yababonye, akavuga ati niba banyuze iburyo, akavuga ati banyuze ibumoso. Niba banyuze ibumoso, akavuga ati banyuze iburyo. Niba birukanka, akamubwira ko bagenda gahoro cyane. Niba bihuta, akababwira ko bagenda gake cyane. Deception ntambari shingiye ku kintu cya deception, kubasha kubeshya umwanzi duhanganye nawe. Niko bigenda. Uruhare rwa buri buntu ni ingenzi cyane. Naho bitabaye ibyo, tuzategereza, dutegereze, turinde dupfa. Bitabaye niko bigenda, niko intambara zibaye, niko bibaye. Abari mu mahanga, niba abantu twe turi mu mahanga, cyangwa se twahunze, twabashije kugira amahirwe yo guhunga umwanzi, natwe tugomba nyine tugakora ibyacu tugomba gukora. Kuko twebwe turi ahantu dushobora kwiyoruganiza tugakora n'ibindi byinshi. Nitwe dushobora kugenda tugakora imyigaragambyo ku maambasade ahagiye ari, nitwe tugomba kugenda tukajya gusobanura ikibazo cy'u Rwanda ahantu hose. Ya buri bantu bose aho bari bagahagikisha ko bakora diplomasi ku ruhande rwabo, cyangwa se aho bari, niba utuye mu mujyi runaka, muri batanu, muri batandatu, icumi, kwandikira ntuza komine mutuyemo,
mwibwira ikibazo kiri mu Rwanda umukiyorganiza n'abandi bari mu bihugu mu gihugu cyanyu wenda mukanya mukora imyigaragambyo igihe runaka mukavuga uti wenda mu mezi abiri cyangwa se mu kwezi kumwe tuzajya tugenda abahaturiye dukora imyigaragambyo niyo mwa muri abantu babiri imbere ambasade mugasobanura ikibazo mukandikira leta za parlement mukababwira mukandikira ba representant muri commune cyangwa se muri region mutuyemo noneho mukanakusanya n'imfashanyo mwoherereza abo bantu babarwanyi ku buryo umwe cyangwa se ubundi nuko bikorwa nuko amfete izi ntambara zigenda nuko abaturage bivana mu bucakara bakoresha intambara za z'impinduramatwara nta naho ibi bintu rero hari ukuntu abantu nyine mbona bagenda mu kigare ngo hari abantu ngo bazababohora cyangwa se tukicira twivuga ngo bizagenda gute ngo harango Uganda ifite ikibazo n'u Rwanda ngo Uganda ngiza gushobora kuzika dukura igakuraho FPL Burundi cyangwa se na Congo ibyo ntabwo bishoboka nta cyo gishobora gukuraho regime y'ikindi gihugu abaturage bene cyo badahari ntabwo byakunda ubwo nta buryo ibyo ntabwo bishoboka hari ikindi rero nabonye gica abantu intege abantu bakavuga ngo ariko ngo uko tutumvise ngo ko batarwanye ngo abantu bakwiye kuba barwana ngo bagafata nka karere buriya kimwe munyeshyamba ubundi inshingano z'inyeshyamba bwa mbere zitangira ifazi ya organization ubwo icyo gihe yarangiye hakurikiyeho ifazi ya sabotage inyeshyamba zitangiye kurasa uretse ko hari n'abatangira kurasa batarakora na organization ari niyo mpamvu inyeshyamba zimwe zidatsinda cyangwa se ziza zigahita zizima kubera ko ntiziba zarabanje gukora ifazi ya mbere ya organization kuorganiza abaturage aho bari hose ngo zishobore kuborganiza noneho bagashuhaguzwa bagahita basimbukira muri fazi ya kabiri igahita ibananira kuko fazi ya kabiri ni ibigomba kugirwa na fazi ya mbere ubundi niyo moteri ya revolution cyangwa se y'impinduramatwara iyo ari yo yose noneho fazi ya kabiri itangiye inyeshyamba kamuri kinyeshyamba burya ntabwo bari kugenda ngo basenye inite za leta cyangwa se ngo barwane ingabo za leta umunsi wose cyangwa se iminsi ibiri akamuri kinyeshyamba ni ukugira no gushobora kwirinda aho ngo zidasera kugira ngo ari ingabo za leta zitabera imina ngo zingongo zibamare zitabicira kubamara iyo niyo target ubundi inyeshyamba kwikubitiro gushobora iyo inyeshyamba yashoboye kwirinda leta tuvuge kubugeze igishyamba igiye kagera tuvuge wende kagenda ikajya mu ishyamba ry'ibirunga ibyanyungwe se cyangwa se n'andi mashyamba yakagera cyangwa se na za gishwate inyeshyamba ikabagera hariya igashobora gusurvivinga gushobora kuba mu gihugu ingabo za leta ntizi gutsinde amfite ubwo inyeshyamba iba yatsinze fazi ya mbere iba yayirangije nk'inyeshyamba gushobora kuba mu giturage ukwepara n'ingabo za leta ntizishobora kugukuramo aho ngaho burya ni kwinyeshyamba nta kuntu bitagize aha rero twebwe abaturage tugomba kumva kujya tubyumva tukaba twumva uko izi ntambara zikorwa noneho ntabwo inyeshyamba ziba umuntu wese w'inyeshyamba ushobora kurisika guhangana na leta ngo barasane ubundi leta ikibishaka ni ukugira ngo ubunyeshyamba zigira umujinya zishaka kurwana na leta ku buryo bweruye leta kubera ko ifite imbaraga nyinshi aho ngaho nyine ibibonye avantage yo kugusenya wirinda rero kurwana nayo ngo uhangare nayo ku gasozi inyeshyamba zitega ibico zitega twambisikade tumara umunota ibiri nuko nyine bakarasa bagafata ibyo bashaka ibyo bakeneye bagahita badisapiyara ngo bagahita bagura mwirinde guhangana na leta imbona nkubone ko ifite ibikoresho byinshi n'abarwanyi benshi kandi iyo niyo yatakaza abarwanyi kubasimbuza biroroshye woro ntabwo ukeneye gutakaza abarwanyi benshi so hariyo ni mujye mubona inyeshyamba zirwanye zikarwana isegonda rimwe y'abantu iminota ibiri mujye mwumva ko nibyo niko bigenda noneho ibyo rero bigenda bikura uko inyeshyamba zigenda ziba nyinshi zibona n'ibikoresho zigenda iminota y'imirwano nuko imirwano igenda naho ibera bigenda bihindagurika noneho bigakura mukabona noneho inyeshyamba zasakiranye na leta ni nayo mpamvu iyo tugiye muri conteste z'inyeshyamba nka M23 ntabwo tuyibara nk'inyeshyamba cyangwa se nka RP ntabwo bari abari inyeshyamba umuntu uhita uhangana na leta gutyo ntabwo ari inyeshyamba inyeshyamba ubundi zirakura zigira stages zigira fazi zigenda ku buryo ziva hamwe zikajya ahandi nayo M23 iza hariya ikazi ifite za katiusha ikazi irusha imbaraga leta ntabwo ari inyeshyamba
ugomba guhita ubona ko ni ikindi gihugu kiba kirwana n'ikindi, ntabwo aba ari inyeshyamba. Inyeshyamba zigira uko zikora zikura. So aha rero mwebwe abanyarwanda nimujye muye umenya ibyo ngibyo, iyo inyeshyamba zirashe iminota ibiri itatu ntabwo ari kubera ko ari intege nkeya cyangwa se kubera ko batazi kurwana, ahubwo nuko nibwo buryo bwo kurwana kugira ngo birinde gutakaza abantu benshi, birinde ko ingabo za leta zibica zikabamara ku ntangiriro. Nuko bigenda, nuko biba bimeze, mujye mubimenya. Nagira ngo just mbabwire mba cyangwa se mbasogongeze uko bigenda, kuko ubu ni ubumenyi buri muntu wese agomba kumenya. Mu ntambara z'impinduramatwara ni kaminuza, kandi ntabwo habi by'abasirikare n'abasivile. Yes, hari abantu bagomba gukora abaspecialiste wenda mu bintu biri tekinike bakajya muri gerira bande, ariko n'abaturage twebwe abaturage tugomba kuba dufite amakuru tuzi neza uko bikorwa kugira ngo tubone n'uko dufasha. Ntabwo unese wafasha abantu utazi uko bakora, ntabwo wafasha abantu utazi uko bigenda. Ugomba kuvuta rero iyi teori ukaba ubizi uko bigenda kugira ngo umenye uruhare rwawe n'icyo ushobora gukora n'icyo udashobora gukora, icyo ushobora kuvuga n'icyo udashobora kuvuga. So mugira agatima cy'impinduramatwara rero, muri abanyembaraga, turi abanyembaraga. Byose twahitamo gukoresha imbaraga twifitemo, twaba igitangaza. Murakoze rero, ngaho mugira agatima cy'impinduramatwara. Ndabasuhuje kandi ndabakunda, ni kamarade nk'ibisanzwe.